Nasabusikara mu gihe kukwereka application iri gutanga interineti y'ubuntu kuri Airtel na Tigo. Weho icyo usabwa ni ugukurikira video ukayireba ukayirangiza kugira ngo nabo ubashe gukoresha ino interineti. Turajya kuri Play Store udownloadinge application yitwa Zamu VPN, ifite ikirango gisa gutya. Hanyuma numara kuyidownloadinga urayinjiramo, utegereze ifunguke hanyuma nkwereke ukuntu uzajya uyikoresha. Nugera hano uzaza ukande aho hari uturongo dutambitse dutatu, hanyuma numara kuhakanda uzaza ukande kuri update. Ndakeka ko wahabonye wanditse update kugira ngo uyapudetinga. Hanyuma nurangiza uzasubira inyuma gato uhite ukanda start. Start nyine urayibona hanire. Sorry gato, mbere kugira ngo ukore start uzabanza uze hano handitse Rwanda Airtel Free One, hanyuma uzasangamo andi magambo yarimo niwe uzashyiramo nyine. Aya niwe uzashyiramo Rwanda Airtel Free One, hanyuma ukore uhashyi kande, hanyuma nurangiza ukande start utegereze bitewe na internet ufite ukuntu ingana. Nurangiza kubikora ndakeka ko bizahita bikora, katubikore turebe. Ya ndakeka kuri kubona ko byabaye connected. Ku bindi bisobanuro nomero ndazishyira muri description, wanyandikira n'abantu bashaka staka VPN na ndayabaha mu minsi mikeya. Mukore subscribe, sawa sawa, ciao ciao.